Dutangiye filime yacu umukobwa aje ku muhanda agahura n'impumyi, nuko akimara guhura na ya mpumyi yari irimo irasabiriza, nuko arangije yegera ya mpumyi arambika ishakoshi hasi, atangira gushyira ikiganza mu maso ngo arebe ko niba ishobora kuba ari impumyi bya nyabyo. Bidatinze wa mugore akimara kurambika isakoshi hasi yahise afata ya mafaranga impumyi yiriwe isabiriza umunsi wose ibiri yateruye bitangira kuyashyiramo mu rwangamazimwe. Ikimara kuyamutwara nuko yampumye nayo bidatinze yarebye hasi mu marinete ifata ikofi ya wa mukecuru w'umudamu nayo imera nk'aho iyimwibye, ariko umugore ntabwo yigeze abasha kubibona. Bidatinze wa mugore yahise afata ishakoshi arangije ahita agenda. Bigaragara ko uyu ngo wari wigize impumyi atari impumyi ahubwo cyari igisambo nacyo, nk'uko uyu mugore nawe ari igisambo yari amaze kwiba uno mugabo. Nuko arangije aterura ya kofi ya wa mugore, arangije areba avuga ati okay, ati nuko maze igihe kirekire nguhiga wa mugore we. Bidatinze umugore kumbi yari afite umwana urwaye hano mu bitaro. Nuko bidatinze hahise hinjira umugabo atangira kumbwira ati umeze ute, ati umwana ameze ate. Nuko umugore niko yatangiye kubwira wa mugabo wari amaze kwinjira atari kugenda amera neza, atari kubiraza kugenda bigenda neza mu masaha ari imbere. Nibwo wa mugabo yatangiye kubwira wa mugore ati si byanjye wabashije kubizana. Nuko wa mugore atangira kubwira umugabo ati nabashije kuyazana, bisobanura ko ari amafaranga bavugaga. Bidatinze wa mugore yahise afata amafaranga yari amaze kuzana ahereza wa mugabo. Nuko wa mugabo atangira kubwira uno mugore ati nizere ko wamba wari ukanzanira amafaranga yanjye yose yuzuye. Nibwo wa mugore yatangiye kubwira uno mugabo aramubwira ati amafaranga yawe yose ntabwo ndayabona, ariko umpaye igihe amafaranga yawe yose nazayaguhereza mu cyumweru gitaha nkayaguha yuzuye. Nibwo umugabo yatangiye kubwira uno mugore ati hari ikintu utazi wa mugore we, niba umwana wawe ugufitiye agaciro nkeneye amafaranga yanjye bitarenze uyu munsi. Ati rero bibaye byiza izuba ryajya kurenga wabanze kunzanira amafaranga yanjye, bidatinze ushobora kuzicuza uyu mwana atakirimo umwuka. Bigaragara ko uyu mugabo yari igisambo, yari n'umugizi wa nabi. Yakomezaga gukurikirana n'umugore. Nuko umugore arangije ajya kureba mu isakoshi ngo arebemo ikofi. Nibwo yarebyemo arerembuye neza asanga ikofi ntabwo ikiyirimo. Nibwo yatangiye kugiramo ubwoba, ariko cya gisambo gikomeza kureba ibyo umugore arimo arikora. Igisambo cyari cyahise kimuhereza amasaha kimubwira ko bitari buze kurenga nimugoroba, naza kurenga nimugoroba ataramuzanira amafaranga ye yose yuzuye, uyu mwana we araza kuba atakiriho. Bidatinze umugore atangiye kugira ubwoba, ariko n'igisambo gikomeza kumutera ubwoba. Nibwo igisambo kimara kumuhereza amasaha cyatangiye kumubwira ati umenye ko isaha irimo iragenda yibara. Cyahise kikomereza. Muri ako ka mwanya umugore yahise agiramo ubwoba, atangira kubwira umwana we ko ari buze kumera neza. Ni nako n'amasaha yakomeje kugenda yibara nk'uko igisambo cyakomeje kumubwira ati amasaha ari kwibara. Muri ako ka mwanya wa mugore yaraje atagaruka hahandi yahuriye na cya gisambo cy'impumyi. Nibwo yatangiye gufata ariko se yampumyi irihe. Nibwo yasubiye inyuma araza yegera umugabo wari wicaye aho ngaho muri jaride, aramubaza ati waba wamboneye umugabo w'impumyi wari uhagaze hano? Nibwo umugabo yatangiye kumubaza ati ya mpumyi yari yambaye amarinete ameze gutya? Ati ya yindi wibye mbere? Nibwo umugore yatangiye kubona ko burya iyi ngiyi atari impumyi ahubwo yari umuntu wari umukurikiranye. Nibwo yahise atangira kumubwira ati ngende umupolisi, ati hari umuntu nshaka ko unshakira. Nibwo yahise amwereka muri telefone aramubwira ati uyu mugabo ni umutubuzi kandi akaba ari n'igisambo kandi akaba ari n'umwicanyi. Ati rero ndagira ngo umfashe mbaje kumushaka, nawe ibyawe ushaka ndaza kugufasha kubibona.
nibwo umugore atangiye kubwira uno mupolisi ati ntabwo byashoboka kuko uyu mugabo ni mubi cyane, ari kuntera ubwoba akambwira yuko nindamuka namushakiye amafaranga ari buze kugirira nawe umwana wanjye. Ati rero sinatuma umwana wanjye ajya muri risike zimeze gutyo. Nibwo umupolisi yatangiye gutekereza ko kiriya gisambo cyaba kiri kugenda kuri uyu mugore. Nibwo nawe umupolisi yatangiye kumubwira ati ahubwo nkugiriye inama, ntabwo uzi ibyago urimo kuko uri mu byago birenze ibyo utekereza, wowe n'umwana wawe. Bibaye byiza rero wangiza kuri icyo gisambo hakiri kare. Ati amahitamo ni ayawe, ati igihe cyose uri buze kubonera kino gisambo uze kuza kuwumenyesha. Nabwo yakuyemo ya kofi ayihereza wa mugore, aramubwira ati igihe cyose uri buze kubonera uze kumpamagara. Ati kandi ntuze gukora amahitamo mabi kuko wayicuza. Bidatinze umupolisi nawe yahise areka uwo mugore arigendera. Umugore asigara abitekerezaho. Nibwo twagarutse hano ku bitaro. Nibwo umugore yari yicaye mu bitaro. Bidatinze amasaha yari yageze cya gisambo cyari cyamaze guhereza wa mugore. Nibwo cyaje kimubwira ati ibyo ntabwo twasezeranye wabikoze. Nibwo umugore atangiye kumubwira ati byose nabikoze kandi amafaranga yawe yose nayazanye. Nibwo igisambo cyaje kimaze kwakira amafaranga yacyo kiramubwira ati ukoze neza mukobwa mwiza. Nuko umukobwa arangije abwira cya gisambo atari ko ari ikintu ushaka kukubwira. Nibwo igisambo cyatangiye kumubwira ati ni iki ushaka kumbwira. Nuko umugore arangije abwira cya gisambo ati kuransezeranya yuko nta kintu uzongera gukora ku mukobwa wanjye, uzatutureka tukigendera, utazongera kuri budukurikirana. Igisambo cyamubwira ati yego aya mahirwe ndayaguhaye. Nibwo umugore yatangiye kumubwira ati hari umupolisi twahuye kare, atari karimo arashakisha wowe kandi arimo arangendaho kubera ko azi neza yuko dushobora kuba turi kumwe. Nibwo igisambo cyatangiye kubaza umugore ati yaba yamenye gute se ko twaba turi guhura niba atari we wabimubwiye. Nibwo igisambo cyatangiye kwikangamo kitagitekereza ko uyu mugore ashobora kuba yagiye kugiteza polisi. Ariko mu by'ukuri umugore yagira ngo akirabure gihite gicika. Nibwo igisambo cyatangiye kurakara gitangira kubwira umugore ati uko byagenda kose ushobora kuba ari we wagiye kunteza abapolisi ngo bamfate. Nibwo yahise atangira gufata umugore amwambika amapingu, arangije aramubwira ati nta kuntu baba bamenya aho ndi, ati ngiye kugufungirana aha ngaha ubundi mfate umwana wawe mpite mwica. Nibwo cya gisambo cyose gifata amapingu kimuzirikira ku gitanda cy'abarwayi, ariko kikomeza no kumurakarira kimutombokera kimubwira nabi. Muri ako kamwanya cyahise cyegera ibituma umwana ahumeka neza, kirangije kirabicomokora, ibyuma bitangira gusona. Bigaragara ko cyari gitangiye gushaka kwica umwana. Kirangije kigifungura. Ubu nibwo umupolisi yahise aza aracyegera atagifunga ati kubera kano kanya urafunzwe. Muri ako kamwanya n'abandi bapolisi bagera muri 2 nabo baraje bahita bagifata. Nuko cya gisambo gitangira kubwira umugore ati ibi bintu ukoze uzabyicuza, ntuzabyibagirwe. Muri ako kamwanya umupolisi nawe nkuko yari yamusezeranyije ko azamurinda yahise amufungura kandi atangira kumushimira. Ari nako n'umwana wari umaze igihe kirekire arwaye ari mu bitaro, nibwo yahise atangira kwinjira, atangira kuza asateranye na yirukanka. Niko nyina atangiye kumubwira ati karabo kanjye, ati ndishimiye yuko none wongeye kubyuka. Nuko na filime yacu irangiye, mbibutsa gukora subscribe.